kuko na muri iki gihe mu Rwanda rwo hambere abakobwa bagiraga umuhango bitaga gukuna aho bakururaga imishino ikaba miremire mu rwego rwo kwitegura kuzaba abagore babereye ingo dore ko iyo umugabo ngo yasangaga umugore yashatse atarakunnye byateraga agatotsi mu mibanire iyo umukobwa cyangwa umugore yabaga atarakunnye bikamenyekana yatangiraga kwitwa amazina atandukanye nk'ikimara kimara inka n'imiryango umupfu nyirakirimo ubusa akeso karangaye n'andi nk'uko Musenyeri Zibigira Umwami yabyanditse mu gitabo yise imihango imigenzo n'imiziririzo mu Rwanda uyu mwanditsi avuga ko abanyarwanda bari bafite imyumvire ko iyo umukobwa yabaga atarakunnye atanyuraga umugabo nubwo iki gitekerezo batakivugaho rumwe n'abazobereye mu by'ibitsina bavuga ko kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina akenshi biva mu mutwe Bigira Umwami avuga ko umuhango wo gukuna wakorwaga n'umukobwa w'umwangavu hagati y'imyaka 10 na 13 akawufashwamo n'abandi bakobwa bamuruta mu myaka bakunnye abishishikarijwemo na nyina nyina wabo cyangwa nyirasenge aba ngo bakaba barahatiraga abangavu gukurikira abandi bakobwa mu rubohero kuko ngo ariho uwo muhango wakorwaga kenshi muri iki gihe iyo uganiriye n'abagore batandukanye babyuriye inkumi bakubwira ko uwo muhango batajya baganiriza abakobwa babo ndetse bamwe ugasanga banavuga ko byabatereza ni cyangwa nta mwanya bayibonera kubera imirimo yindi mukatabu Korodina umubyeyi w'abana batatu barimo abakobwa babiri n'umuhungu avuga ko adateze kubiganiriza umukobwa ufite imyaka 17 kuko ngo aba ahugiye mu mirimo ituma atabona umwanya umubyeyi avuga kandi ko nubwo afite umwanya uhagije atayimuganiriza kuko ngo nawe ntawabimubwirije ati ngewe ko ntawabinyigishije se nawe asabyumva nabandi kimwe n'uyu mubyeyi abandi batandukanye nabo usanga batemera kuba bahugura abakobwa babo ngo bagire amakuru afatika ku muhango wo gukuna ugendeye ku byo bamwe mu babyeyi bavuga ko badashobora kuganiriza abana babo kuri umuhango ushobora kuvuga ko umuco wo gukuna waba waracitse mu bakobwa kuri iki gihe kuko n'imbohero zitagikunze kuboneka henshi nyamara uganiye namwe mu bakobwa batarengeje imyaka 25 y'amavuko usanga bakubwira ko bakunnye gusa bagasobanura ko babyiyumviye ku misozi bavukaho cyangwa mu mashuri yisumbuye murakagurira Korodina y'imyaka 21 y'amavuko avuga ko yakunnye afite imyaka 14 bitewe no kuba yarahengereje bakuru be bakunaga nijoro bihishe mu nzu abandi bantu bose basinziriye uyu mwari avuga ko nyuma yo guhengereza bakuru be nawe yatangiye kujya abigana nawe yiherereye mu rwogero akagerageza kwigana ibyo yabonaga bakora kugera igihe bimuyobeye maze asaba mukuru we kumusobanurira byimazeyo uko bikorwa nyuma nawe ngo arirwariza atazi n'ingaruka byamuzanira ati nabikoze kuko nabonye bakuru banjye babikora ariko nta kintu na gito nari mbiziho uretse uyu mwari wakunnye atazi icyo bizamarira abandi bakobwa bavuga ko bakunnye babibwiwe na bagenzi babo n'abakobwa babaruta uyu ngabo ari imyaka 20 avuga ko gitegereje yo gukuna cyamujemo afite imyaka 17 biturutse ku mukobwa bari baturanye amubwira ko nta mugore ushaka umugabo atarakunnye uwo mukobwa yaje kumubera umwarimu kugeza yimenye nawe akagehera mu rwogera agakuna atambwiraga ko bituma ubyabya neza kandi bikambika umukobwa uyu ngabo avuga ko nta muntu wo mu muryango we wamuganirije kandi ko nta n'umuntu mu muryango we wigeze amenya ko yakunnye Mukarubuga ubu uri mu kigero cy'imyaka 23 y'amavuko avuga ko atangiye gukuna ageze mu mashuri yisumbuye bitewe n'uko ngo yajyanaga n'abandi koga akabona ngo badateye kimwe ndetse n'abandi bakamuseka bamubaza aho yarerewe uyu mukobwa avuga ko ibyo byamuteye ipfunwe agahitamo gukora uyu muhango kugira ngo abashe gusa n'abandi bakobwa amwe mu nkaramuti maze ngo biyemeje kujya bamukunisha biherereye bageze aho baryama nyuma nawe akajya ashyira hake mu gihe cy'ibiruhuko ari mu rwogero cyangwa mu cyumba cye Mukarubuga avuga ko atari izi cyo gukuna ari cyo kandi ko nta n'umuntu yari yarigeze abyumvana uwo ngo ababyeyi be bapfuye akiri muto ku buryo akeka ko wenda iyo baba bakiriho bari kubimuganiriza ku myaka 16 Mukarubuga niwe yafashe icyemezo cyo gukuna ageze mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye nubwo bwose bagenda bamubwira ko atangiye gukuna akuze kandi yaragiye mu mihango bizamubabaza gusa uyu mwana nawe avuga ko byamubabazaga agitangira cyane cyane mu gihe cyo kwihagarika nubwo ngo nyuma yaje kubimenyera Mukarubuga yongeraho kandi ko abandi bakobwa nabo bamubwiraga ko nta munyarwandakazi utakuna ati bavuga ko mu Rwanda umukobwa wese agomba gukurikiza uwo muco wari umuco w'abakurambere
ngo kuna biracyakorwa. Abahanga mu bigendanye n'ubuzima bw'imyororokere bavuga ko uyu muhango utaracika kandi ko ababyeyi bakagombye kujya babiganiriza abana babo batagamije kubashishikariza gukuna, ahubwo bagamije kubaha amakuru kuri uwo muhango. Amakorodine, umunyamakuru ukora kuri Radio Salus, akaba anakurikirana hafi ubuzima bw'imyororokere, avuga ko ababyeyi bakagombye kubiganiriza abana kuko ngo iyo batabikoze bitabuza abana kuba babyumva n'abandi, bikaba byanatuma babigiraho amakuru imwe na rimwe afuditse. Emakorodine ati: ushobora kuba nk'umubyeyi wumva ko gukona atari byiza, ariko umwana wawe ntube waramubwiye ko ari bibi akazabikora. Nibaza ko icyo gihe nk'umubyeyi utazaba ukunze umwana kuko watumye akora ibintu wumvaga ko atari byiza. Emakorodine akomeza avuga ko niba gukona kuri iki gihe abantu batabyumva kimwe, byaba byiza umubyeyi abiganirije umwana akurikije imyumvire afite kuri uyu muhango kugira ngo wabimubwira, kuko wabimubwira utabimubwira atazabura kubyumva kandi wenda akabyumva nabi. Uyu munyamakuru avuga ko ibi byagerwaho igihe ababyeyi bagira inshuti abana babo bakagabanya igitsure ku bana, kuko ngo byanatuma bajya impaka mu gufata ibyemezo bitandukanye mu buzima bw'abana n'icyo gukuna cyangwa kudakuna kirimo. Umuco wo gukuna ukorerwa mu Rwanda kuva na kera ujya kujyana isano n'indi mico gakondo ikorerwa ku gitsina gore hamwe na hamwe ku isi nko gukata rugongo. Icyo iyo mico yombi ihuriyeho ni uko abayikora bavuga ko ibigamije gutegura umukobwa kuzaba umugore ubereye urugo. Gusa iyo mico yombi itandukanye mu buryo ikorwa. Gukuna ni umuhango ukorwa hagamijwe ko imishino iba miremire, ababikora bakavuga ko byongera uburyohe igihe cy'imibonano mpuzabitsina n'ubw'impuguke zivuga ko ibi atari byo. Mu gihe gukata rugongo byo ngo bikorwa mu rwego rwo kwenda abakobwa kwa imibonano mpuzabitsina. Umuhango wo guca rugongo ntumenyerewe mu muco gakondo w'Abanyarwanda, ariko yaganje mu bihugu bya Afurika byo munsi y'ubutayu bwa Sahara nka Kameruni na Guinea.